ni tangawizi urayirapa kuri rape cyangwa se niba udafite rape usekure ufata tangawizi igice gitoya nk'uko wakirebaga hari hanyuma ukakirapa nurangiza urafata na tungurusumu guse ebyiri cyangwa ushobora no gufata guse eshatu hano twe twakoresheje guse ebyiri uzitunganye neza nyuma yo kuzitunganya neza uraza kuzirapa nazo urazikozwa na turiya dushishwa tw'inyuma buri wese azi uko abigenza azi uburyo bumworoheye bwo kuvanaho udushishwa tw'inyuma ubundi nazo tuzirape ushobora kuzirapa cyangwa se ukazisekura cyangwa se ukazisya cyangwa se ukazikata uduce dutoya cyane duto cyane bimaze kuzirapa cyangwa se kuzikata uduce dutoya cyane ukuvanga na ya tangawizi izi ni gurudo girofure imaze iminsi mbabwira akamaro kazo ufata twa gurudo girofure na dukeya ugashyira muri bya bindi muri za tungurusumu za tangawizi byose urabivanga bivanga gutyo ubibona uzana isafuriya ugasukamo bya bindi byose ya tungurusumu na ya tangawizi wamaseye ukayishyira mu isafuriya iyo urangije kubishyira mu isafuriya ufata za gurudo girofure ufatamo nkeya nk'esheshatu gurudo girofure esheshatu cyangwa se eshanu eshanu zirahagije ugashyiramo ibimaze gushyiramo uzana igikombe cy'amazi nacyo ugisuka muri za kurudo girofure na tungurusumu na tangawizi ubundi ugatereka ku ziko bikamara iminota icumi baraho iminota icumi bibira iminota icumi iyo irangiye bya bindi ubiteruraho cyangwa se ukagabanya umuriro ugafunga umuriro umubiri kubira dutegereje ko iminota icumi irangira warangiza ugafunga umuriro cyangwa se ukabiteruraho urangije kubiteruraho ushyiramo persile ukatiramo persil kugira ngo nyine birahumuza murabibona wibuke biracyashyushye bimaze kuyikatiramo n'ubundi nayo ishongeramo iyo urangije uzana nesikafe ugashyiramo ikiyiko kimwe cya nesikafe muri bya bindi urabivanga ya nesikafe na za persil
Niturangiza turavanga umutobe n'indimu n'indimu na bya bintu byose wagiye ubona uko twabigenje. Uhageze nyine igihe cyo kubiyungurura tukabimwa. Uru ruvange wagize amatsiko y'ibyo turi gukora. Uru ruvange y'ukoresha y'unyweye uru ruvange. Buri munsi ukamara iminsi iyo ugitangira umara iminsi irindwi mbese iyo umenyereye umara iminsi 30 umara ukwezi kose ni wajya ibinure bimeze bite wangana ute uhita uta ibiro wifuza neza neza ibiro bigashiraho burundu unywa urabiyungurura ukabinywa gutya ukabinywa buri munsi kandi ukanywa uruvange buri munsi. Ibyiza ni ukujya urunywa mu gitondo. Njye nkunda kunywa ngiye kuryama, iyo ngiye kuryama ndarunywa, ariko ndakubwiye niba ufite ibinure bingana bite kunda bigabanukaho ahantu hose uzi ko ufite ibinure bigabanukaho. Uru ni uruvange rwiza cyane kuvanaho ibinure kandi udakoze na siporo. Ba bantu bajyaga bananirwa gukora siporo cyangwa se batagira umwete wo gukora siporo, mujye mukoresha uru ruvange muzahitamo gabanya ibinure. Nabibonye tugitangira naberetse umuntu wari ufite ibinure byinshi cyane ukuntu yakoresheje uru ruvange kandi akaba ibinure byarashizeho. Ngibi rero niba uzi ko ujya ubura umwanya wo gukora siporo cyangwa se niba unakora siporo nabwo wari gukoresha kugira ngo ibinure byawe bishireho ku buryo bwihuse.